Inshuti z'Imana nimukomere ku ibanga ry'urukundo. Turi kuwa gatatu w'icyumweru cya 11 gisanzwe, tariki 17/2020. Isomo ryamye ryo mu gitabo cya kabiri cy'Abami, umutwe wa kabiri, umurongo wa mbere kugeza kwa 14. Zaburi ni ya 31. Ivanjili yanditswe na Matayo, umutwe wa gatandatu, umurongo wa mbere kugeza kwa gatandatu, n'umurongo wa 16 kugeza kwa 18. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yezu ku musozi, maze arababwira ati: murajye mwirinda kugera neza mu maso y'abantu mugira ngo babarebe, mwaba mwivukije ingororano kwa so mu ijuru. Igihe rero utanye imfashanyo, ntukavugisha ihembe imbere yawe nk'uko indyajyazi bigira mu masenge no mayira kugira ngo baratwe n'abantu. Ndababwira ukuri, baba bashyikiriye ingororano yabo. Naho wowe nutanye imfashanyo, ikiganza cyawe cy'ibumoso ntikikamenye icyo ikiburyo gikora, bityo imfashanyo yawe igigirirwa mu ibanga. Maze sumenye ibyihishe azabikwiture. Igihe musenga, ntimukagenze nk'indyajya zikunda gusenga zihagaze mu masenge no mayira abiri ngo zibonwe n'abantu. Ndababwira ukuri, baba bashyikiriye ingororano yabo. Naho wowe nushaka gusenga, ujye winjira mu nzu yawe ukinge, maze usenge so uraho atagaragara, maze sumenye ibyihishe azabikwiture. Igihe musiba kurya, ntimukijime mu maso nk'uko indyajya zibigira zikambya agahanga kugira ngo babone ko zisiba. Ndababwira ukuri, ziba zishyikiriye ingororano yazo. Wowe rero nusiba kurya, ujye wisiga mu mutwe, wiyuhagire mu maso kugira ngo utamenyeshe abantu ko usiba, ahubwo bimenywe na so uraho atagaragara, maze sumenye ibyihishe azabikwiture. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Inshuti z'Imana, amasomo y'uyu munsi aradufasha kugira ibanga. Burya urugo rwiyubashye rugira ibanga. Abo mubana n'abo mukorana hagomba kuba hagati yanyu ibanga ry'akazi utaba wemereye kumena. Hari abantu benshi batewe n'indwara y'ivuzivuzi, bamwe bakagira umunwa uva, abandi bakabacyokere, mbese ugasanga icyo bita ibanga ari cyo batamenye. Mu isomo rya mbere twumvise uburyo umuhanuzi Elisha wasimbuye Eliya abika ibanga, ndetse agashishikariza n'abandi gutabyasasa gutamena ibanga. Ubwo Eliya yari agiye kuzamurwa mu ijuru mu ibanga, ashaka ko Elisha yabasigaye. Nuko Elisha ati: ngurahiye Uhoraho n'ubuzima bwawe ko ntazagusiga. Nguko bavandimwe, kunamba, kwimana, gukomera ku muvandimwe, ukirinda ko hari umunyamahanga wabanyuza mu ijisho. Dutangarire ibisubizo bya Elisha udusaba kudashyira amabanga hanze. Ubwo hari abahanuzi bamwe bamubazaga bati: uzi ko uyu munsi Uhoraho ajyana shobuja mu ijuru hejuru yawe? Arabasubiza ati: nanjye ndabizi, nimuceceke. Mubyeyi, iyo ubonye abantu bari kwivamo bagashyira abandi ku karubanda bagasebanya, ubafata ute? Ubacecekesha ute? Cyangwa nawe ubatiza umurindi ukongezamo umunyu? Ibikabyo n'ibinyoma bikisukiranya ngo muryoshye inkuru no kwandarika abandi. Umuririmbyi wa Zaburi uyu munsi ati: nimukomere kandi mwireme agatima, mwebwe mwese abizera Uhoraho. Bavandimwe, yaba twarekaga Imana akaba ari imenye ibyacu byose, twatera imbere bikomeye. Ni nabyo Ivanjili y'uyu munsi yagarutseho muri ya migenzo itatu twibutswa nk'abakristu mu gisibo: gufasha omone, gusenga la priere, no gusiba lojene. Kwigomwa cyangwa gufasha abandi badukeneyeho ubufasha, tugasenga neza n'umutima wacu wose, kandi tugasiba gukora ikibi, tukareka ingeso mbi. Iyo migenzo yose ko ari itatu ikihuriyeho ni ukuyikora utagambiriye kwiyerekana, uti ngo mwambonye ko ndi gufasha, ndi gusenga, ndi gusiba, dore n'amafoto abigaragaza. Oya mubyeyi, ahubwo bigomba gukorerwa mu ibanga, kumenywa n'Imana yonyine. Ibanga ako kantu Yezu aragakunda. Ese mubyeyi, wageze ngo wihaye kuvuga cyangwa kwerekana ibyo wakoze byose, akarengane ka wahuye nako, ibyo bagukoreye bibi, abaguhemukiye, wasarape? Nguko kwiyemera no kwishyira hanze, kwivamo. Umukobwa witwa Biri Hanze ntiyumvikanaga na nyina wari ufite ingeso y'ubusinzi. Umunsi umwe nyina ajya kwikabare arazinywa bikomeye. Noneho mu gutaha nijoro ageze ku gasoko ku bitara, akuramo imyenda yose, yibwira ko ashyize ku buriri bwe. Biri Hanze umukobwa we aba ari umubona bwa mbere, nuko atangira kuvuza induru atabaza, ahuruza abahisi n'abagenzi ngo baze barebe ibyo yajyaga babwira ko nyina yatumye abasore be mu benga. None dore n'ikimenyetso simusiga cy'ukuntu nyina yananiranye, nyina akamusebya bigezaho. Nuko abantu benshi barahurura. Ariko agasaza ka Biri Hanze ko kahageze
kabonye uburyo abantu bahuriye baje gushungera nyina, nuko gakuramo agashati kari kambaye hejuru gasigarana isengeri yonyine. Nuko ako gashati kagakenyeza nyina, ako gahungu karandata nyina kamushyitsa mu rugo. Ese mubyeyi, muri aba bana bombi, umuhungu n'umukobwa, ninde wari kubikira nyina ibanga bwa mbere? Ese mubyeyi, uwo mubana umubonyeho ingeso mbi? Igisubizo ni ukujya ku karubanda ugatanga amatangazo nkabiri hanze. Birawutiwe, mugenzi wawe arabuye agahemuka, ukumva cyangwa ukamufata mu mafuti, wamuha ubuhe butabazi bw'ibanze? Wamuhururiza cyangwa wamurandata ukajya kumukosora, ukamuhanura, ukamugororana ineza? Bavuga mu Gifaransa ngo le linge se lave en famille. Nta mubyeyi wiyubashye wanika ibyaha ku irembo cyangwa muri saro. Umunyamafuti n'indyarya bashaka gushyira byose ku karubanda, ibi ni ibyiza byose bakamena. Babirawuti, babiri hanze. Abo ni abafarizayi Yesu yatubwiye mu ivanjiri bakora neza, ariko bagashimishwa n'uko bamenyekanye, ibyiza byabo byasakaye. Umuhanga ati buryo umuntu arimo batatu nuko umwitondera. Umuntu wa mbere nuko abandi bakuzi, bakuvuga, bagutaka cyangwa bakunegura. Umuntu wa kabiri nuko yizi wowe ubwawe, uko wivuga, uko wibona, uko wiyemera, uko witaka. Naho umuntu wa gatatu nuko uri by'ukuri, uko Imana ikuzi, uko Imana yo ikubona. Mubyeyi, muri abo uko ari batatu wahitamo uwuhe? Wowe se wisuzumye utibereye, uri uwuhe muri abo batatu? Igisubizo Yesu yakiduhaye mu ivanjiri ati maze sumenye byihishe azabikwiture. Uko Imana ikuzi nibyo nyabyo, niyo makuru yizewe. Naho abantu bashaka kubeshya kubera inyungu bishakira cyangwa bakakubeshyera, ndetse nawe muvandimwe burya ntiwiyizi, kuko nyine iyo wirebye uribona. Kwibona kandi ni bibi. Nuko za mvugo zakwiriye ngo icya mbere ngo ni amakuru. Nuko babiri hanze iminwa bakayibangira ingata nivuzivuzi. Yesu uyu munsi arashaka kutubwira ko icya mbere atari amakuru, isakazamajwi no kwiyerekana, ahubwo icya mbere ni ibanga. Ariko ibanga rigambiriye gukiza abantu, pour le salut des hommes. Naho niba ari amabanga y'ubugome n'ubugiranabi, y'ububisha, amabanga yo kwica, iyo muvandimwe ikiza cy'ayo mabanga mabi ni ukuyamena hakiri kare y'ubwayo atarakumena. Icya mbere ni ibanga, ibanga ryo gukiza abana b'Imana. Ako kantu Yesu aragakunda. Mwari kumwe na Padiri Masumbuko Ladislas, umurezi mu isemena nto ya Mutagatifu Aloyizi, Diyoseze ya Cyangugu.